uyu mugabo wicaye aho tubwira mugani wawe kera wabonye ibintu bimaze kugira akamagenda akagura amashuka akagura na materansha ngo agiye kuryama iyi couple irahakanye ngo nta mugabo wo bingana none bo gushipinga ukariyo aho barinda kukubwira umuzigo. Ntekereza ko umugabo bashipinga umugabo bazana babyita gutyo bashipinga nawe ntagaza azi ko bamushipinga ntaza azi ko ari umuzigo iwe azaza agira ngo arimutse gusa Imana irabasubije bagiye kubana ko umugabo n'umugore mu gihugu gifite ubushobozi aho bazoshobora kwishimira urugo rwabo bakarera n'abana bameze neza. Azoja gusobanuka neza wenda ku mwaka wa kabiri ariko nanje kumukozi nabanje kumukozi ni yagezega kuri iyo nyota yo kudominating ariko ico nemera co urukundo ni ngo ruyobora ibintu zose izo kuvuga ngo urahamagaza umuntu umuhamagaye gute ni imbabazi wamugiriye ni ukuyobora ushaka nimba ari ukuyobora ushaka nyine wamugani washatse abantu uyobora neza ariko atari ukuyobora umuntu muzabana mu rugo. Je rero nkabona ico kintu turacanze nta muntu baza bashipinga tibakabwire no kubivuga wamara kuryama akazi wakoraga ukakareka. Uyu muntu wajyamye ni waduteje ikibazo niyo watumye iryo zina ribaho iyo yo gushipinga wewe ni waho utuma ribaho kuko warajyamye ntiwaguma mu kazi. Uri umuntu ufite ibintu urimo urashaka guprovinga ufite ibintu ushaka kwerekana ko ushoboye nkaho hari umuntu wakubwiye ni ukuvuga ngo deja wowe urabizi ko hari ibyo udashoboye. Ese kuki umugabo yari successful afite amafaranga kuki umugabo ajya atunga umugore we na bene wabo n'abana akishyura inzaga ntamutoteze cyangwa ko ashoboye gukora nk'ibyo z'abagabo siko what for urimo urashaka kubyerekana kubera iki none ukoresha irihe banga ati n'ubu nyine niwe wambujije iyo jambo ryitwa guhaza tuzorisimbuze nibikunda. Of stories. Ndabaramukije inshuti bakunzi ba Free Media Live aho muherereye hose ku isi mbifurije amahoro n'imigisha biva ku Mana. Wafunguye video ndakwakiriye nkwifurije kugubwa neza no kunogerwa ibyo Free Media igutegurira. Ndabizi yuko udukunda warakoze subscribe utarayikoze icingenzi nuko uzozuza ukanyuza amaso hano. Nimba ari ubwa mbere bwawe rero uciye ahangaha waza witambukira ukabona hari abantu bari kuganira nawe ukavuga tereka numve ni karibu. Aho herereye mu bihugu byose twandikire muri comment section utubwire ngo uherereye muhe mujyi mu kihe gihugu n'umugabane birabari sawa cyane. Uyu munsi nakiriye couple. Murabizi Free Media twikundira couples twikundira imiryango amafamiye akazi kacu ka buri munsi gaheraho ingo zihera nyine. Rero uyu munsi hari abandi bantu bakora mu bintu by'ingo abandi bantu mu namateraniro ya mbere The First Service Podcast naho urumva ko baba mu bintu by'ingo bagiye kubitubwiraho cyane. Murakaza neza. Yego muri isanga muri Free Media Live murakoze timukira abashitsi hano abantu barabazi ahubwo twari tugezega iminsi tutazi abantu bari babakumbuye kandi bitari buka abantu babaza ngo wazatumiye ya kapo noneho ngabo niki mwabwira abantu nonaha mbere yuko mwivuga akantu ufite kadasanzwe kadasanzwe sara ko mfite ndishimiye kuba hano abantu bagende bakundane ako ni sawa muri iminsi bori hano zatombe zabaye tombe ingo nyinshi ziri gutomba hano hanze gutya Femi ibiti ni sawa karisa harako dufitiye sinakabura ibintu zo gusenya turabyanze. Abantu baje binjiye muri gahunda bashaka kubana gusenya nta byari birimo tukomeze tubana amahoro ngaho ni mwibwira bakunze ba Free Media Live. Ndabizi ko abenshi murabazi ariko kandi hari n'abatabazi bababonye bwa mbere ariko si ubwa mbere hasimbuka hari ibindi biganiro twakoze hano. Yego kaduhere kuri wowe. Yego murakoze cyane. Nitwa Umutoni Bonheur ndi umugore uyu mpapa mwiza wicaye hano ndi umumama mwiza kamwiza hari ukuntu ndi umumama w'abasore babiri ndakijijwe. Okay nitwa Ndungutse Felix
nanjye ndi umugabo w'uyu mama mwiza wicaye iruhande rwanjye. Dufite abana babiri, twari tugize iminsi tutaza muri Afrimedia. Abantu benshi hari abakwandikiye, natwe hari abatwandikiye batese ko mudaherutse kuri Afrimedia. Ndababwira ati nitwakira ubutumire muzahatubona byanga bikunda, kuko umuntu ukora hariya ndabizi ko adukunda, natwe turamukunda. So rero twishimiye kongera kuba hano uyu munsi wa none. Murakaza neza. Yego. Duherukanye igihe muherutse hano, mwari mutaratangira The First Service Podcast. Yego. Cyangwa se amateraniro ya mbere, nimba mbisobanuye neza. Amateraniro ya mbere ahera imuhira. Mutubwire mwadecide gute gukora izo bintu? Kibitera ni igisubiza cyangwa okay, ndakeka ko none niwe CEO cyangwa nuko ari byo kwegereye nshobora kubigenderamo. niwe CEO ushobora kuba waragize ibiro byinshi. Yego. Naho tubwire. Okay, so ubundi First Service ni izina ryahindutse, ariko twari dusanzwe dukorera kuri iriya platform. Noneho mbere nyine mu myaka mike ishize n'ubundi hari ibiganiro byahacaga nakoraga njyenyine. So rero haza kubaho nyine impamvu runaka dufata ikiruhuko kinini kingana no kureka. So rero ikiruhuko kinini cyane gitumvikana cyo kureka. So rero nyuma nyine y'iyo runaka mu minsi yashize turongera nyine tubitekerezaho, ariko nubwo mbajije mu by'ukuri suko wenda ntari mfite ibyo kuvuga cyangwa ntari mbikunze kuhaza, ariko nyine numvaga courage nyine yo kwenda yo kongera kuganira kuri YouTube se niyasubiye hasi, ariko boss antera imbaraga na feedback nyine umuntu abakura mu bantu like ko waturetse waratuganirizaga twarabikundaga ni byose no hari ukuntu nyine ukora ibintu kuko bumva unabikunze, ariko disi wahura n'umuntu ukumva nyine bya bintu kabisa yari yarabifashe nyine ibintu yishimira gukurikira no ukuri pe ukumirwa. So rero nyine ibyo byose bihuriye hamwe turongera turavuga ati no reka tugaruke, no byaba byiza tugarutse turi babiri kugira ngo nyine turusheho kumera neza. Boss bazanye iki? Jewe namuteye imbaraga gusa, nari nzi ko abikunda kuganira kandi cyane kuganiriza ama couples, imibanire rusange y'abashakanye n'abenda kuba kurushinga byose maze kumenya ko abikunda. Okay, namuteye gusa imbaraga, ndamubwira ati birashoboka ko ibintu watangaga abantu bari babikunze kubera review maze kubona. Mbona nyine turabyumvikana, turongera kandi tugira imbaraga, duhita tunahindura n'izina ryari rihasanzwe, tuza twahise ngo ni amateraniro y'imuhira. Amateraniro ya mbere abera imuhira. Mbese ni ukuvuga ngo aho wagiye mu yindi mirimo ni amateraniro ya kabiri n'aya gatatu, ariko amateraniro ya mbere ni hariya mu rugo, kuko uzarebe niyo aya ya mbere yapfuye n'aya hariya ntiyakomeza ameze neza. Ibintu byose bibanze bikemukira aha, ugiye mu kazi agenda akeye, ugiye hehe agenda akeye, ariko hano twateranye ibintu biri sawa. Ni uko nguko twongeye gutangira. Mu kiganiro twakoze ubushize abantu benshi bagiye bagishima, bagenda bakigarukaho. Ngira mwavuze ku kuntu hari igitekerezo iwacu yavuze hano, avuga ukuntu abantu iyo utarabyara, yego, abantu baza bakubona bakuvuga ngo noneho wababa umuntu iyongorera naharibwa tuvuga ati nije bavuze. Nibwo nasanze yuko abantu benshi ariko bameze niko kuri. Mwakiriye feedback gute za biriya bintu? Ikiganiro cy'ubushize cyagenze neza. Noneho urumva hari abantu bagiye batera comment muri hariya nyine kuri page ya Afrimedia, hari n'abagiye baturicinga muri ku ruhande ati nyine mwaganiriye neza, like mwatwinspirinze. Hari n'undi wenda nyine nawe uri muri ico gihe kandi batoke nkamubwira ati nyine nuko nyine biba bimeze, abantu babibona gutyo, kandi nkuko nyine nabivuze ubushize nyine ntago ubutwite ntago baba bari kukubonera. Abayavuze ukuri wenda nyine nuko kubera ko nawe ari ahantu uri kandi utishimiye utahisemo nyine bikagukomeretsa, ariko twakiriye feedback nziza mu by'ukuri. Hari ako kamesage hari abantu bakagenera uyu munsi dutangira kino kiganiro.
Okay, sinzi gusa icyo nababwira rimwe hari igihe satani nyine akoresha ikintu udafite akakwima umunezero cyangwa se akakwima umwanya wo kwenjoyinga like your present ibyo ufite umwanya urimo. Nimba ushaka umwana cyangwa nimba ari ikindi kintu ushaka wagerageje uko ushoboye aho ugarukira ntabwo birimo birakunda. So rero nyine ni byiza kwizera ko Imana izabikora hanyuma ukagerageza ukaba muri wa mwanya kuko hahandi naho uri. Mu by'ukuri nk'abakristo twizera ko ibintu byose bitubaho nyine Imana ibifitiye imigambi. Rero iyo urimo urashaka kureba cyane ku cyo udafite bituma udafokasinga nimba hari icyo wagombaga kwiga muri wa mwanya, nimba ari urushako hagati yanyu nyine umwana wanyu ukeneye gukura muri ako kanya nyine ukabimisinga kubera ko ntabwo uri focused. Rero ni byiza kwifuza ibyo tudafite tukabirekera Imana mu gihe twakoze ibyo dushoboye, ariko kandi nyine tukirinda kuba twacikwa n'ibiri kubera aho turi. Niki cyatumye mudecidinga gufokasinga ku mafamiye, iyo main topics zigenda zigaruka ku miryango? Okay, icyambere cyabiteye ni impamvu nyinshi, ariko izo ntekereza ijambo rya mbere cyangwa se icyambere kibanza nuko twenjoyinze umuryango icarico. Si uko umuryango hari aho utagera yenda ngo ugusharirire, ariko kandi ibyiza biwubamo biraruta ibibi biwubamo. Iyo urebye iriya shift yo kuva mu busore no kwinjira mu kuba winjiye mu muryango byaratwensipayirinze cyane. Iyo shift yo kuva hamwe uje ahandi n'ibyo twasanze hano hasha mu muryango nabyo kandi tubona ni ibintu byiza pe. Ni ibintu byiza, ni ahantu muhura n'ikibazo ukabona uwo mukiganira, ni ahantu donc hariho experience y'ibintu byinshi bitandukanye bibera mu muryango bishobora gutuma mugira ukubitekerezaho kwisumbuyeho kuruta uko byari bisanzwe. Icyambere ni ico ngico. Icya kabiri nukubona ivyugarije isi bituma bigenda bihiga umuryango umunsi ku wundi. Nimba hari ikintu canzwe ca mbere ku isi kibaho, ntekereza ko na satani presence yayo iri iyo ishaka kurimbura ibintu byose ku isi ikoresha umuryango. Umuryango iyo wasenyutse n'isi biroroshe ko isi ishobora gusenyuka vuba cyane. So kubona ivyugarije isi nabyo byugarije imiryango nabyo zaduteye imbaraga yo gutanga umusanzu wacu ku miryango. Kandi kandi turi aba expert ngo twarabyize, ariko twumvishe imitima yacu bihamagariwe. Kuva aho mutangiriye ni iyihe episode cyangwa se ikintu mwavuze muri iyo episode cyatanze impact, mubona review nyinshi, mubona feedback nyinshi zibagarukira mu miryango? Wenda reflection irashobora gutandukana bitewe n'uko umwe yagiye yakira amakuru ava hanze, ariko icyambere njewe nibuka ni ikintu kijanye na bond y'umugore n'umugabo. Aba bantu iyo bari mu bantu bagaragara gute? Iyo bari mu rugo bagaragara gute? Cyangwa se iyo hagize ababona babasha kwakira gute kwabo bantu? Nyine bahita babwirwa n'iko abo bantu babana mu rugo cyangwa baganira. Donc iyo bond kugira ubwuzuzanye no gukorana kuzuye bihita bigaragarira abantu. Ni ukuvuga ngo twagaragaje urugero rwiza rwa bond guko umugore n'umugabo bashobora kubondinga, bashobora kuba ikintu kimwe kandi nanone baravutse ahatandukanye ariko ino institution twisanzemo ikaduha kuba abantu bashobora kuba umwe. Ndatekereza ko icyo ni muzo nje nakiriye ni icyo ngico, kuko twagiye tunabivuga kenshi tubitangamo n'ingero. Hariho umugore n'umugabo bitakugora kubona ko abo bantu basa n'abatuye mu bwami bubiri. Ukabona umuntu yajanye n'umugore w'ahantu swate muri masa y'abantu benshi, ariko bakaba bashobora gutandukana batavuganye n'ijambo na rimwe. Kandi si uko baba bafite ikinyabupfura ngo banze kuvugira mu bantu benshi, si ikinyabupfura kiba cabiteye, ahubwo haba hariho ikibazo hagati yabo kandi nabo batumva uburyo caje. Ntago baba barabondinze mbese ngo yumve yamwisanzuraho. Hari igihe mu bandi hari igihe tuzatugaho cyangwa ukaba wavuga ijambo ugaseka ugakora umugore wawe ku rutugu cyangwa ukamwegereza. Uri umugabo uri ku ruhande utazi ubikora akagira ngo ukoze ishano,
ariko ntacyo biba bitwaye nta kintu biba bitwaye kuko barya n'abantu bazutse mu rugo rumwe ati se n'ubweruzi ugize cyangwa ni ikindi kintu ariko abantu babiri babana mu gisenge kimwe kubera iki badashobora kugira ijambo baganira cyangwa kubera iki badashobora kugira icyo abonye kimutangaje ngo anyore undi amubwire ibyo ni ibisanzwe so rero hari abo ubona rero bitakugora guhita ubona yuko batabana mu z'ukuri mu buryo bwa bondi ukabona hariho inzitizi so mu rugero ruto nari ntanze bondi ngenda atekereza ko ari muri message imwe nakiriye zishobora kuba zaragiriye abantu umumaro mu biganiro twakoze n'ubuzima twagiye tugaragara mu hanze ukiri aho se aba bantu bajanye biramutse ari uko wenda baticaranye cyangwa se bategeranye umwe akicara hariya undi akicara hariya bicaye gutandukanyeho tayari birumvikana ko ntiwoza wamusinyara ngo yewe ngo dore nguri ukuntagiza oya aho nyine birumvikana ko ariko hari n'abo baba bicaranye ushatse kuvuga ko baba bicaranye nk'uko umeze ntibavugane kandi n'ikindi hari n'abo baba bicaranye gutya wenda ku rugero tuvuge hano turi nko muri ceremony runaka umwana umwe hano yagize anniversaire mu bana bawe cyangwa abanjye turicaye turi ahantu noneho baguhagurutsa kuvuga ukazona umugore wawe karunama utekereza ko kiriya ari iki ni ukuvuga ngo biriya ni ibintu bimwe bigenda bigaragaza ko hari ibintu timuganira cyangwa se nta kwizeye 100% ko izo ugiye gutanga mu bantu ari ibintu bizima isaha n'isaha woti buri kintu hariya kikanyeganyeza bicaye aho ngaho so umuntu abasanzwe n'ubundi atagira nk'ijambo rinini okay n'ijambo we hano iyo tunanavuga tuba tunanavuga ubwenge ariko just kuba fier y'umuntu wawe ukamenya ngo uyu muntu ni umuntu wanje at the end of the day ibyo tutatuganira imuhira hano ahangaha se keraga twageze mu bandi ariko reka basimbe fiere ye ariko umuntu yatangira kuvuga kaza muntu ndi karagira nkagutya hariya nje mitambona ko harimo ikibazo kandi abantu bose hafi y'abantu bose bisuzume izo bintu birahaba niki kiba kiguteye soni gutumbira umugabo wawe havuga cyangwa umugore wawe uwo mugore ntiye wawe ndazahaza umugabo ahubwo twahita tujaho wenda biranashoboka kuko nacyo ni ikibazo nawe twahaje urumva ariko icyo nari nshatse kuvuga mu by'ukuri hari kwa kutegerana gutuma umuntu atabohoka ku wundi ngo yizere ko n'ibyo agiye kuvuga ari ukuri sawa bona review wabonye mbese feedback wagiye ubona zibyo umaze mukora mu miryango zikaba zarageze ahantu zigashamburiye shamburiya uvuge wenda ikibazo wenda ko gushamburiya mutukunze kubivuga naje numvisha ari byo gushamburiya ni ugukura ikintu kitari mu mwanya wacu ni ugukora isuku ahantu hari ikintu cyari cipanze ahatariho ibintu bitari biri ahantu hatari ahabyo ukabishyira ahandi bakabara bishamburiye none iryo jambo ryashamburiye hirya mu ngo rigezeyo ni gute ikintu ntekereza ko cagiye nyine abantu bumva cyane cyangwa se biga cyane ni icyo nyine yaravuze ni ikintu cya communication hagati y'abashakanye kubera ko nyine hari umwuka abantu bakuru bagira bo kwigenga urumva kandi nyine ufite uburenganzira uri muri buri muntu wese iyo uri mukuru bumva nyine ugomba kwigenga nyine ubwo burenganzira bufite kugeza aho bwa mugenzi wawe nabwo butangirira niko bazavuga bwa mugenzi wawe butangirira afite uburenganzira bwo kumenya ibirimo biraba mu buzima bwawe kubera ko nyine uri umugabo we cyangwa se uri umugore we noneho rero ugasanga hari amakosa abantu bakora yo kudasangizanya amakuru atari uko bayagambiriye gusa nyine nanone bigaterwa wenda nuko batigeze baba intentional kumenya ese bino bintu bikozwe byavura iki byakiza iki rero ugasanga nyine hari igihe uvuga ibintu ugasanga umuntu bibwiye nubwo atari yarabitekereje muri ubwo buryo ariko mu by'ukuri urabimubwiye bimakinze sense kuri we bigeze aho bimuhindukiye ukuri
niho hari igihe tujya twumva nyine turi kureba nk'abantu bari kuganira nkamubwira ati uyu muntu ibintu avuze mu by'ukuri sinigeze mbitekereza ariko arabivuze numva njye nanjye niko ndi kubyumva niko nakabaye mbyumva yaba narabitekereje yego rero nyine nuko rero icyo kintu nyine cyafashije abantu ni cyiza mu z'ukuri ni ikintu cyiza kandi nyine ni nk'izingiro kuko ni umusingi nuko ni ibihe bibazo biri mu ngo ubu nyine hano bombori mu ngo ni nyinshi ndizera ko namwe mwazibonye hirya no hino ibintu bigenda biba ibindi kandi by'umwihariko noneho hari urwo mperutse kumva ejo bundi batandukanye kandi ari abasaza yego ari bakuru ni bakuru kuri ntabwo umuntu yabagarutseho noneho ariko wenda byari birenze ubwenge bw'abantu babura uko babiye hano hanze mwaka ko twakudetinga mutubwire ngo biri kugenda gute nk'abantu bakora muri department y'ingo muba mu bintu by'ingo mutubwire amakuru ahari ariko munabe nk'abatubwira what's going on niki kibitera arandusha ariko reka nkonjoreho ni ukuvuga ngo hari ikintu ntekereza ko ari kinini cyane uburyo titwotekereza ku kuntu ingo zisenyuka tudatekereje ngo ziba zarubakitse gute ni ukuvuga ngo umuti uri hano uko zubakitse hariho bamwe byotungura ariko bari barubatse neza bikabatungura bikababaho izo birumvikana ariko tushaka kureba kino kibazo twanareba ngo ese ni ubundi bari barubatse bate ni ukuvuga ngo hari umuntu kukubaka akubaka ashingiye ku kintu runaka tuzi ko twese kubaka bishingira ku rukundo umuntu amekupendeza kurumva icyo ni icyambere amekupendeza nyuma wiga karakteri ze na behaviors ze urazikunda muraganira uza gusanga abaye perfect match muramatchinze ku bintu zose uravuga ngo reka ninjire mu rushako urinjiye mu rushako uyobowe n'urukundo ni sawa ariko hari icyo ntekeza ko tugaya kubakira ku kintu kitari urukundo byanga bikunda uba wubakiye ku manegeka ruba ruraye ruri busenyuke kubera ko ndaguha urugero rw'ikintu jewe nimba narabanje kureba ko uwo tugiye kubana afite amafaranga ari umukire sibyo tugashingira ku bintu kandi ibi bintu biza byimuka tibihoraho nimba uri miliyoneri none ejo ushobora kuba undi muntu utakiri miliyoneri ugahinduka umuntu usanzwe ni ukuvuga ngo kuba deja harabaye kubakira ku musingi utari urukundo cyangwa utari cya kintu kiri pure nyine cyo kumva umuntu umukunze gusa mu kubakira ku rukundo ejo azoba umukene wa muntu naba umukene waragiye ujanywe n'amafaranga ni ukuvuga ngo icyo wakunze ntiwakunze uriya muntu wakunze amafaranga none amafaranga ubwo rero ashize wa muntu tukimubonyemwo ubuturo bwawe uzoga umushaka amafaranga kuko nico gitekerezo kikurimo uramuhindura uje ku wundi ufite amafaranga ahubwo icyo ndi mukubona kibi kibazo iyaba umudamu cyangwa umugabo wawe yaraguhishutse akavuga ati ndabona utagifite amafaranga kandi niyo yari yaranzanye akabikubwiza ukuri ndagiye aho uzokoro ariko arwana no gushaka imbarutso iri butuma agenda kandi uwundi mutima itariyo kandi umutima yaragiye amafaranga yarashize none umuntu yabuze uko asohoka none ntabivuze none yabuze ikimutwara kandi muzi ukuri yaragiye je rero nkabona aho dukosora ntanze urugero rw'amafaranga ariko hariho byinshi hariho n'ikindi kijanye nda n'abantu n'umuntu kudaha mugenzi w'agaciro nabyo birashobora gusenya ingo nyinshi cyane ariko icyo sinkivugaho yenda araza kukivugaho icyo cy'amafaranga nari mvuze urumva hategerejwe umuntu ukeneye imbarutso gusa imutwara ariko uyu muntu yamaze kugenda yabonye ko icyo yari akurikiye kitagihari urumva ingo zizasenyuka ari nyinshi rero nitureba uburyo tugomba gukosora ibisenya ingo tugomba no gushyiraho umusingi w'uburyo zubakwa kugira ngo uko zubakwa bige n'uburyo zizabaho yego se ndongeraho iki wera byongeraho ntekereza ko nyine uko avuze kumenya icyo mushingiraho muja kubana nyine ni ingenzi
ni ingenzi kubera ko ntekereza ko nk'urwo rugero atanze rw'amafaranga n'ibindi hari ibintu abantu bajya bakubwira nyine byinshi barimo hari ingero tuba dutanga hari nk'abantu bubaka simply because ufite umuvandimwe wawe abahungu cyane ufite umuvandimwe wawe yabonye umugeni afite ubukwe noneho iwanyu bakahita bakubwira ati rero ukuntu ibintu bimeze ushaka umugeni ubu bukwe buri mu mezi 3 itariki ntidusiga tuzokora amako 2 there is no way tugiye gupanga bije nyine y'ubukwe bumwe kandi nawe ubwihari itariki ntidusiga gishake nk'umugore bihure noneho ugasanga uwo muntu mu by'ukuri arabikoze kandi buriya urumva ikintu urimo urashaka nyine ushobora no kwishakamo amarangamutima ukavuga ati uno mukobwa ngiye kumureba ngiye kumukunda ewana tugiye gupanga ubukwe nyine ukagira ngo muri uwo mwanya ukagira ngo nyine nibyo ibyo urimo urafilinga ni ukuri koko uwo muntu aramukunze ariko ugasanga wenda cyabiteye ni nk'iyo assignment nyine wari uriho wabwiwe ngo mu gihe runaka ushaka umuntu noneho ugasanga ku bana cyane cyane urwenda turajya mu bantu bakirimo barabitegura abasore n'abakobwa barimo barafata urugo bakarugira nka destination kuko cyari umuntu twaganiriye cyangwa akarugira ikintu cyihutirwa kigomba guhita gikorwa nyine hari umusore durutse kuganira turimo turaganira ibyo bintu ambwira nyine ukuntu afite iharaka yo gushaka umugeni bakabana noneho ndamubaza none se ibyo byose umbwiye numara kumushaka ukamubona muzojahe ubwo ngubwo misiyo yawe izo birangiye urashaka umugeni ushaka gukora ubukwe muri uyu mwaka cyangwa se next year numumara nibimara bigende gute namara kuza noneho ugasanga nyine iyo mutashingiye ku rukundo of course urumva nyine wenda Imana ishobora kubifasha bigakomera ariko nyine biba byanze cyangwa wenda nyuma mukazakura mukagira indi perspective itandukanye ugatanga no gukunda wa muntu muri kumwe nabyo birashoboka cyane ariko nabwo urumva nyine bisaba ko muba mwabaye maso mukamenya icyo mushaka n'icyo murimo muririnda naho bitari ibyo ikindi kandi ntekereza ko ni umutima wo kwikunda buri umuntu wikunda kwikunda nyine ni byiza ariko kwikunda cyane kwikunda undi ntabwo ari byiza ubu uri kugira ngo kubishakisha ni ukuvuga ngo abantu ngo urahasobanura ukuntu turemye sibyo ukuntu turemye turikunda pe Imana yaturemanye ububasha bwo kwikunda ijana ku ijana mbese turikunda ku buryo biriya bintu usigaye mu bantu bavuga ngo urimo ngo urashaka kwikunda that's not true like urikunda ku rwego umuntu Imana yamuremanye kwikunda none ngo akeneye kwikunda nkaho yari yiyanze kiriya ni ikinyoma urikunda mu rwego uri mu kaga ko kwikunda tuganire hano mutaye mwuzuzanya muri abantu mbese bafashe ingo kuzuzanya akakubwira ngo supporting ingingo nta mpamvu ya bone cyangwa supporting yawe buri wese ni kurwa sibyo ureke tuganire hano ikiganiro cyacu namwe n'abakunzi ba Fremedia twese tugisangire ari uko uri kuzuza uyu mugore wawe ubihakane aho biri ngombwa nawe ubihakane naho biri ngombwa nanjye uvuga ni umugabo wawe turabizi niwe ariko hano ni muri studio ya Fremedia mbese umuhaye uburenganzira bwo kumufesinga no guhakana igitekerezo yavuze hano si mu rugo hano si mu rugo cyane mu bubasha bwanyu ni ukuvuga ngo yaravuze mu kintu cyo kwikunda Bibiliya iravuga ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda bivuze ngo ntiwakunda umuntu ntiwamenye uko ukunda undi utaramenya uko wowe wikunda ugomba kubanza ukikunda ukabona gukunda n'undi nka gutyo ariko aho ngaho tukiri aho nibyo cyangwa si ibyo ushaka kuvuga yego cyangwa oya cyangwa nsobanura ni ukuvuga ngo ibyo bintu nyine nibyo niko Bibiliya bivuga noneho impamvu Bibiliya bivuga gutyo none se hari vasi muri Bibiliya itwigisha ko tugomba kwikunda nibyo nari ngiye kuvuga sinshaka kumwunganira
mwanciye nko mu ijambo ngiye kuvuga ni ukuvuga ngo kwikunda turikunda nibyo ariko nta gikorwa wobikorera ngo wikunde kuko bikurimo deja like ni ibintu biri wobikorera ikisi kera bikurimo kuri extent ibi byose turimo turavuga ngo iki kiganiro twajemo hano impamvu twakwemereye wosanga ari uko twikunda ubwo tutikunze ntitwoze kuko nzi ko hari umusaruro cona atanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi niyo mpamvu nawe kubera kwikunda bivuze ngo biri automatique biza byikora umuntu arikunda ku rwego uraniyo tukiri muri ibi byingo tureke kuja kure iyo urimo urashaka umuntu muzabana ntago nge nahisemo no mugabo kugira ngo tubane kubera ko mufitiye impuhwe ntago zari inyungu ze in the first place ni inyungu zanjye nabanje kureba umuntu mbona nishimiye umuntu ufite indangagaciro nshaka tumva ko ari wowe wireba gusa numva nyine ndi proud ye mu buryo bumwe cyangwa ubundi it's not about him it's about me first noneho nkabanza nkumva ko ibyanjye biri settled noneho nkambwira ngo nyine abantu bose bagira shitani muri bo ngo ni ubuturo bwa shitani kwikunda nyine ni ikintu kiri mu muntu pe wenda ico kwikunda sinzi nimba tukigarukiriza icyo nari mvuze bisenya ingo nyinshi noneho ukagira ngo ni ukuvuga ngo kubera ko twikunda kandi urikunda ntujya wibeshya uzi intege nke zawe uzi ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye noneho rimwe uki-expectinga ko mugenzi wawe nyine wagomba kuba perfect 100%. urumva wowe kubera ko hari ibyo yakugendeyeho nabi simvuze ko abantu bafite uburenganzira bwo gukora ibintu bibi ariko ndimo ndakansobanurira point gusa yo kwikunda kubera ko mugenzi wawe hari ibyo yagenzemo nabi ukagira ngo niyo bitaba kuri extent yo gutandukana n'iki ukagira ngo none wowe nyine uhora uri miseki igoroye kabisa 100% nta kibazo ugira wowe ntago ujya umugora in fact niwe kibazo gusa uhaje mbese niwe ugoye urugo rwanyu ubundi aramutse ahindutse ubundi niwe warunaniye kubyo aramutse ahindutse mwahita icyo si ikinyoma ni ikinyoma 100%. rero urumva iyo umenye mugenzi wawe ukamenya ko ari umuntu ukamenya ko afite intege nke of course iyo zaje murazipointinga wenda nutsinzwe iwa bakiraka ariko tsindwa pana gusa nutsinzwe ngahita ntsindwa ariko nyine icyo nari mvuze kwikunda hari abantu bumva badafite umwanya nta cumba cyo kwakira undi uko ari nuko ameze kugira ngo barebe nimba ari n'ibintu bigaho nimba ari ibintu bihinduka nimba ari ibintu bishakirwa umuti ariko nyine akumva uwo agomba kubona umugabo cyangwa umugore uri 100%, which is niwe kuko nanje kintu nabonye hanze ntabwo bishoboka ni izo ngizo ni illusion kabisa ufite ntabwo nziko byakunda ibintu bitareba mwebwe ibintu bitatureba twenyine nongereho kamwe ku bintu sibyo kwikunda ndane kubisenya ingo niho twari tukiri kandi abantu batabarira kabisa niho turi kandi ko wewe umuntu ugiye gusenya urugo wari ufite mu mawazo bihagarike ni ukuvuga ngo hari ikintu kimwe gihari kivuga ngo ariko cyo nyine kiri sensitive ariko tucakire niko kuri ni ukuvuga ngo urashobora gutoteza umugore wawe utabizi badufashe cyo gutoteza mbabwira muri Afrika ubutabazi bwanyu urashobora gutoteza umugore wawe utabizi tahantu uzuja ukumva umugabo akabwira bada ngo canga ngo gira uki wowe kungoza nkubwira ngo uzamvugira ubwenge ariko kera tumva ko aravuga ngo uzamvugira ubwenge ko turi kwaza meza ibyo bintu byose bizabigenda bikistoka bikaba byinshi wa muntu akabibika mu umutwe wacu nico kintu cyambere uzukora uza wakira ibintu byiyi n'ibyiyi ukagenda bishira mu wa mugora kamatangira kuzagenda buke speed yarabaho yo kuzayisiga no kwitunganya confidence ikamayika urupande nimbaga zakenyera akarujoza kera kamatangira kuroza ha wa muntu confidence kamigenda ikamanuka kuvuga ngo uwo muntu emotional waramutoteje kuko washatse ko akora ibintu kuzumva ariko nyamara yari afite uburenganzira bwo gukora nawe uko abyumva kandi nawe kubyumva ntago wari uri right ntago bivuze ko ibyumva byose ari ukuri siko kwari ukuri noneho wa muntu uko agenda abika ibyo bintu umubwira kandi utuntu duto tungana urwara uzamvugira ubwenge umwana ari hehe nta soni urushako rugenda urwo rurimi rw'abagabo tuzorosha inani hano twageze mu mujyi abantu babe baganire kuko umuntu washatse ni umuntu ufite ubwenge kandi ni umuntu ufite amategeko amurengera wewe kururiranya ibintu zawe ngo iwanyu barakubwiye hano gati turi iwanyu kuvuga ngo hano twese turi ku isi y'abazima batekereza noneho umuntu agenda yakira izo bintu ikizagita kiwe wa mugore aza kureka ikikwereka
kunta abagore nyine rimwe na rimwe ari abantu bari danger sinkibashimira cyo ngicyo sinokibashimira aho ngaho bari danger cyane akaba makureka yamara kukureka neza akaba makureka ejo bundi atatora mwibuke ko mpari muri iki kiganiro ejo bundi atatora sumbu yapanya mugana ko wari ubivuze akakureka mukagenda mukagera mu gihugu gifite system itandukanye na yindi mwari murimo niyo mpamvu mwagiye mwumva ngo abantu iri hanze ngo bashwaye azamahubwo ngo subiramo kujya bagazuba hano urahazi uraje kwanya wewe genda kwa nyoko naje ngende wowe urandushiki nimba ari ifaranga ubu nyine turazingana hano abanyamerika bakunze abagore no kuruta abagabo jewe ni ukuvuga ngo kwanza jewe nawe none ibintu birarangira n'ubumva nkiyakora umugabo akamagira gutya birashobotse zanje tamenye ko ibintu zashobotse kera ni nawe wabitije umurindi umuntu waramutoteje emotional none agezaho abona ubwisanzure umugore agomba kuba afite ubwisanzure mu mugabo we tumufunge kuko turi prison y'umugore turi prison y'umugore ahubwo urahana agomba kugera akaza yumva ko yisanzuye ahumetse hari abagabo bamwe binjira gutya abana bakamaja munsi y'ibitanda intare gutya intare umuntu wo guhuma mu nzu umugore wa umugabo wawe ibintu nibiki ariko nari nkoze kuri ibyakera ariko n'ubu nyine birahari biracaturimo uwo muzimu uracaturimo abantu bitse umutima baganire ariko ico nje nobwira abagabo uramutoteza hano muri Afrika ariko nimugera hanze uzabona ikosa tuzatinda kubona ikosa wakoze ubwo wowe kuva uruhande ushatse kuvuga ngo abagore ingo zisenyuka muri Amerika n'abagabo batotezaga abagore barabigaranzura igice kimwe tabwo ari bose abandi twagiye twavuze ya parti indi y'uburyo ingo zubakitse bashingiye ku bintu ko turagenda dukora ku bintu bitandukanye ariko ico gice naco kirahari c'abantu batoteje abandi emotionally bone muri Amerika hari imvugo ejo bundi nayiganiriye n'abantu kabangahe habayeho tombe ya Nyasafari na Nzungu noneho hari amagambo yagiye akoreshwa kuri social media noneho tuganire n'umuntu numva abisubiyemo za shipping ngo turabashipinga bagera hano bakatunaniza kera tubona kera shipping abagore bashipinza abagabo oya kera tuganire n'abanyamerika akakanya kera hari umuntu ufite ikibazo baza bashipinga ivyashara ntibaza bashipinga umuntu how ku bantu mutumva gushipinga kubera ko hari abatabizi ni ugutumiza imizigo mu kindi gihugu ikaza hano ikaza huri mbese ni ugutumiza ibyashara merchandise zikava mu gihugu kimwe zikaja mu kindi zikava hanze zikaza mu kindi gihugu nizo zitwa gushipinga ni ibicuruzwa ariko hari imvugo y'abanyamerika y'abagore bo muri Amerika cyane cyane n'abagore ngira ngo abagabo sinzi nicyo naringiye kubaza se abagabo nabo bazashipinga abagore ntibazashipinga urumvaga umugabo bashipinze urumva nawe nyine sinzi abari mu kibazo abakobwa bashatse abahungu bari muri Amerika reka ngihere mu mizi iyo akiri umukobwa azavuga ngo nimbura umuhungu hano nzabura no shipping icyo ni kimwe noneho amaze kumushaka agatangira processes yo kumushipinga yo kumuzana niki gikarito yaguze kiri mu kindi gihugu none iki ngiki tugiye kuganira n'abari abanyamerika batubwiye babikoye kuri Alibaba kuri Amazon Alibaba zamana yigira ngatamuza ni connection zigoye kuri AliExpress kuri Walmart n'izindi mwashipinze ibi bintu birashika iyi mvugo y'abantu bari hanze yo gushipinga abagabo bashika izo ngo zikangirika ikosa ni iry'umugabo ni iry'umugore urazivugaho iki ariko mana ibyo rero biteye ubwoba sasa dore ngiye ukuntu mbyumva ni ukuvuga ngo kimwe cyo gihari ntago ugomba gushaka umuntu kuko wamugiriye impuhwe ibyo ayo ni amakosa
nimba uri umugore ngo ushatse umuhungu ngo kubera ko ngo uri hanze muri Amerika cyangwa ahandi wari muri Afurika urumva ko uramufashije urumva mbese uramufashije reka tuvuge iryo jambo uramufashije kuba umushatsi cyangwa umugabo umukobwa n'urugero yagize ikintu runaka afite ikintu runaka mu buzima bwe wenda se nk'umukobwa umubare kuvuga gutya nk'umukobwa ufite umwana nk'umukobwa se wenda ufite ibindi ukavuga ngo uramushatse uramufashije ibyo bintu kwanza ico ni ikinyoma ntibibaho ibyo ntibibaho umuntu uri muri hemukira ni wowe urimo urakora ibyo bintu izo mbabazi wagize ni ntabwo imbabazi zibaho hari umuntu ushaka undi akama mushaka ngo urabona ngo uriya ngo icambere ngo ni muzaranje kandi ngo amaze gukura umugira imbabazi amaze gukura aho mugiye kubana urahazi uzi ko mugiye kubana mu rugo uremeranya nawe ko ibyo bintu bibaho tamuntu urumva ndabizi ko wowe utashatse muzara wawe wagiriye imbabazi ariko hari benshi babikoze bavuga ngo muzaranje ko atangiye gukura kandi kampaye mbona nitamutwara nta wundi uzomutwara akamagira bucya akamutwara kubera igizana wundi uzakigaruka ico gico reka abanza turangirize tugaruke hano gushipinga iki cha shipping tubone kuza kuri ico cy'abantu bagirirana impuhwe bagiye gushakana hari ikintu yabanje gusobanura avuga ngo umuntu wese arikunda ntiyagushatse wowe Felix kubera we nako kubera wowe yagushatse kubera naje kumukunda nyuma ariko nabanje kwireba yabanje kwikunda abona ko wujuje izo wakeneye yego none izo mpuhwe watubwira zivuye izo mpuhwe rero zibaye urumva nawe wenda bafite inyungu runaka nawe ashobora kwenda ari nk'umukobwa ujinze cyangwa umugabo ujinze n'urugero none mu by'ukuri agaza nk'aho arimo arafasha uriya ariko nawe arimo arifasha ibyo byo niko biba bimeze ariko mu by'ukuri ngewe icyo banze turambika bafitanye amasano abaza kino baba bakeneye umugabo wo hano kuko adafite uwo hariya siko yego so nge rero murazemeranya nanje abantu bashaka muri Amerika bashaka hano baba babuze abahariya ni akaga nimba ariko bimeze ni ibibazo pe abayabuze uwo hariya nibyo se tubwire simbizi dore ko ngiye mbyumva tubwire impamvu erega tubice ku ruhande utekereza ko biterwa n'iki kugira ngo ave muri Amerika aze gushaka hano mu Rwanda muri Afurika muri Kenya mu Bugande n'ahandi ni spirit ya domination ni ukuvuga ngo abakeneye umuntu azodominatinga byibura umwaka umwe urahita ukigarukaho tubwire wowe erega ko uyu ni umugore kandi abenshi ni abagore bazabana mana yanjye ngewe ntekereza ko umuntu nimba hari umuntu ujya ushaka umuntu avuye hanze kugira ngo batakumva nabi hari sanse ndi bubivuge njewe abo nzi baza babikora kubera izo mpamvu babuze abandi hanze swate ni umukobwa ufite imyaka nyine myinshi wenda bitewe na stigma ibiri muri societe afite imyaka myinshi kubona umugabo hariya biragoye kandi akaba azi ko umvaga hari ikibazo akaba azi ko nta wundi agiye gushaka muri Afurika impamvu zizatuma areba kuri ibyo ngibyo ni wa mwuka wa satani w'ubunebwe waje mu basore ubabwira ko agomba gushaka umukobwa ufite amafaranga for them to survive kandi ico ni ikinyoma nyine noneho bigahura ari ibintu biri aho ngaho ariko ibindi ngenza abantu mbona kabisa abantu bashakana ari bato kandi bakundanye avuye muri bwo nyine barakunze umuhungu wa hano cyane ko wenda umuntu mu busanzwe ntago kugira ngo ubone ikintu kiri aha ngaha biba bigoye nyine ugibona hariya cyane kurusha ubona kandi ni akaga urumva ibyo byo rwose sinabitindaho ariko rero wabikoze muri ubwo buryo ahubwo reka ngaruke ku kintu kivuga ngo abagore bashipinze abagabo urumva nimba washatse umugabo uri hanze ari muri Afurika shaka umugabo kubera ko umukunze nimba uri muri Amerika umugabo wawe nimba ufite amafaranga tureke kuvuga no muri Amerika nimba ufite amafaranga menshi umugabo wawe nta afite make buri wese afite ngo amuhagije ni wowe afite make urumva icya mbere cyo tugomba kumenya ndavuga wenda ku ruhande rw'umugore bikorera muri kamera neza bareba babwire kubera ko uwo wambwiye ngo baza babashipinga ako ni agasuzuguro kuko ngenda avuga nk'umugore w'umukristo sibyo ni ukuvuga ngo umugore it doesn't matter the position ufite it doesn't matter aho uri umugabo Imana yashimye ko apana mwebwe uko mubibona n'iwanyu Imana yashimye kandi nyine itegeka ko umugabo aba umutwe w'urugo
bivuze ngo uriya muntu umugomba icubahiro nyine kiri cyanditse kiri kuri level nyine mbese cagerweho icubahiro cyanditse. Rero witekereza ngo nimba ugiye gushaka umugabo nimba ugiye gushaka umugabo urusha ubushobozi ngo biguhaye agatike ko kumuteka cyangwa kumukontorora kuri we nyiri faranga ntabwo urasubmitinga ku bushobozi cyangwa urasubmitinga ku muntu ngaho aho udashoboye kugera ngo tumurufaranga ubwo urumva no gucumbayiro abananiwe kugerayo none agatuma urufaranga kugira ngo gucinyize. nimba ushaka gutegeka ushaka amafaranga ukore kampani wangaje abagabo ubategeke abo ngabo ufite uburenganzira bwo kubategeka ari inyota yo gutegeka ushaka ufite uburenganzira bwo kubategeka ariko uwo mwabanye ukemera kwitwa umugore akaba umugabo ukeneye gusubmitinga nta burenganzira bwo kumutegeka ufite. Ati spirit ya domination ni spirit ya domination iri mu muntu wavuze ngo agiye gushipinga umugabo kandi kera ubaye umugabo kera ubaye kumushipinga ntakiri umugabo gawuzuye tiwumva ko harimo ikibazo kera gabaye ibicuruzwa kuko ibicuruzwa nizo z'abashipinga tiwumva ariko nimba ari umugabo nyawe reka nguhe urugero kandi bitarimo kwiyemera turi abakristo twese uno mugore iyo aje kuba ari mu minembwe nje nkabona ifoto ye sibyo imba naramye mushaka kandi avuye mu minembwe cyo kimwe nuko nari kwibona oya sinari kugushipinga imba naragushatse uri mu minembwe cyo kimwe nuko nari kumubona nkamubona atuye Texas cyangwa aba muri New York kamukundira uko gusa namukunze ariko ndashingiye aho ari ariko ibyo ni iby'Imana uhaye uvuga si ibyanyabyo niho ngiye kugaruka nje nanihereyeho imitekerereze yanje none se we wa mugabo we wumva ko umukobwa agutumyeho wenda utanamuzi cyane mutaragize umwanya wo kubiganiraho ngo mumenye uburyo kuko urugo ni umushinga wigwaho mbere yuko ubaho mugiye kuja mu rugo gute mwarakundanye se mwarabonanye nta kindi kintu kiri behind gishobora kuba kibihutisha mwasuzumye musanga n'urukundo rubihutishije kubaka keriyo umugore avuze ngo aragushipinze ndi ku ruhande rw'abagabo nawe ntubumeze neza uba ufite ikibazo uriya nawe ugushipinze yifitemo umwuka umwe wa shitani wo gukenera kubera ko yabonye ko abaririya muri Amerika bamaze kugira ubushobozi kandi hari n'amategeko n'amabwiriza yiriya bazi akabona atazomushobora kandi yifitemo gap yo kuyobora muri we nkuko uwacu yarabivuze akakugira ngo akabatuyu reka muhamagara azaze nagera hano nzomuyobora byibura umwaka umwe azoja gusobanuka neza wenda ku mwaka wa kabiri ariko nabanje kumukozi nabanje kumukozi yagezega kuri iyo nyota yo kudominating ariko ico nemera co urukundo ni rwo ruyobora ibintu zose izo kuvuga ngo urahamagaza umuntu umuhamagaye gute ni imbabazi wamugiriye ni ukuyobora ushaka nimba ari ukuyobora ushaka nyine wamuganiwa washatse abantu uyobora neza ariko atari ukuyobora umuntu muzabana mu rugo je rero nkabona ico kintu turacanze nta muntu baza bashipinga tibakangere no kubivuga urashipinga umuntu muri comment section abantu muza mushipinga abagabo no umugabo yabavuye muri Kongo yabavuye mu Rwanda aho yabavuye hose umugore aho uriho hose like umugabo as long as ari umugabo uri umugore umugomba icyubahiro cye nk'umugabo ibyo bintu byo yarastragura inzu no mugore nawe aho none abahayishura uyu mugore ni uzi kwishurira inzu aba bagore benshi bari hanze impamvu none bakoresha yuko bashipinga umukimara gukora ubukwe uzamureka akazi wakoraga ukaryama hano maji cyangwe ahandi nacyo ni ikibazo cyangwe muri Kongo cyangwe i Kigali wamara kuryama akazi wakoraga ukakareka uyu muntu wajyamye ni waduteje ikibazo niwe watumye iryo zina ribaho iyo yo gushipinga wewe ni wawe utuma ribaho kuko warajyamye ntiwaguma mu kazi uyu mugore urumva adafite rezo si umuzi bagiye kuzana kuko uyu mugabo utiyamaze kubona yaramuremerereye garajyamye none umuntu ujyamye wereka kuremera n'ubundi gusanzwe reka nkwereke sorry kubaca mu ijambo ni ukuvuga ngo hari ibintu wenda nje ntabwo navutse muri ico gihe nari nzi tujye twumva ko kera abakobwa ntabwo gaga agaciro kubera standard z'umuco no kuntu byari bimeze ugasanga babima n'ubwo burenganzira bwo kwiga bwo kuba bakora ngo bagire ku bintu bikomeye noneho ubu nyine aho gaciro karahari abantu benshi bafite ibyo byago byo gushipinga n'ibindi nabo tungana
yewe n'abari munsi bagiriwe amahirwe yuko bavutseho bose bakabajyana ku ishuri. Mu by'ukuri ku ruhande rumwe tuburana tugaragaza ko cyangwa se tuvuga tugaragaza ko aka gaciro muri sosiyete bakaduhaye, ariko kandi wareba imyitwarire y'umugore ugasanga wagahawe ugasanga arimo aravuguruza ko agafite, kubera ko iyo urimo ushaka kwitwara nk'umugabo kandi uri umugore, icyambere cyo urimo uragaragaza low self esteem, nta cyizere wifitiye. Kuvuga ngo wagize attack wa feelings attack, uri umuntu ufite ibintu urimo urashaka guprovinga, ufite ibintu ushaka kwerekana ko ushoboye, nkaho hari umuntu akubwiye. Ni ukuvuga ngo deja wowe urabizi ko hari ibyo udashoboye. Ese kuki umugabo yari successful afite amafaranga, kuki umugabo ajya atunga umugore we na bene wabo n'abana akishyura inzu agahaha ntamutoteze? Kuki umugore ajya yumva ko we igihe yabonye amafaranga ibyo bintu bijya bita bihinduka n'ibiki? Nyine bigaragaza ko ahubwo cya kintu nubwo twirirwa tuvuga ngo carabaye ariko mu by'ukuri hari akantu kari mu muntu ashaka guprovinga. Ntago umugore ntago ushaka kugaragara nk'umugabo. Nimba uri umugore, uri umugore, uri mwiza, uri umugore, uri productive, uri umugore, umunezero wawe uzaza kuba uri umugore. Ntago nimba uri umugore ugomba kugaragara nk'umugabo, ntacyo bikumariye, nta nubwo bizanashoboka. Uzavunika, ubabaza abantu bakwegereye, kandi ntabwo uzishima. Hari umunezero mu mugore kuko umugore akareka n'umugabo akaba umugabo. Rwose dusanze abagore batazi kujera ifaranga, kubera ko ibiyo bazifite zibasumbuwa zikabakoresha amakosa, ariko abagabo ibo tubonye ko iyo bafite ifaranga ibintu bibara amahoro. None icyo kibazo tuzokigira gute? Ifaranga ko cari ikintu ciza kandi abagore bazifite ubunyine ko bakora. None uko bigenze gute ko kandi bagomba gukora? Barize, ntago iwanyu bakujyanye ku ishuri ngo bashike babashire mu rugo. None se yarakeneye ngo zamara ishuri ntakora akazi? Uremera ko ikibazo ari ukubera ko abagore batazi kujera ifaranga arizo zinabasumbuwa pesa inasumbuwa? Ntago ari ukujera ifaranga. Ngiye cyo ndimo ndavuga hari umwuka wo gushaka guprovinga ibintu kandi bidakeneye. Nta muntu ukeneye kubona kuri umugabo. Jewe ndi umugore, ndabizi ko ndi umugore, ntago nkeneye kumbona nk'umugabo, ntacyo byamarira, ahubwo byanambabaza ngiye utangiye kumfata nk'umugabo. Ngiye ndi umugore numva ntuje uhahaza umugabo. Oya, muhaza guteze? Ntabwo muhaza. Uramutse uri umugore wamara ugahaza umugabo ukamukoresha ibintu bimwe ariko ugakomeza ukaba umugore, kumuhaza si ubwo utamuzize mu nshingano, utamuzize ariko ukamuhahaza, ubwo ngubwo bwo zokwitwa gute? Guhahaza nabyo bigira ubusobanuro bwinshi. Mbese kuba ari uguhaza muri discipline uba ufite ubwenge. None ariko guhaza iryo jambo sinemera ko rinabaho by the way. Si guhaza icyo ari cyo. Tukugarukeho. Bonera ati jewe uyu mugore abashaka kugira ngo aprovinge yemeza abantu ko ari umugabo cyangwa ko ashoboye gukora nk'iz'abagabo, siko? What for? Urimo urashaka kubyerekana kubera iki? None nimba uyu mugore noneho we ahaza umugabo, hari wa musore wavuze wa mugore abantu babwiye ngo bahaguruke mu ikanisa, ahazwa n'abagore bahaguruke, umwe wasigara yicaye wenyine, sigara yicaye yabanditse we ukoresha irihe banga? Ati n'ubu nyine niwe wambujije. uwo nguwo ahubwo rero n'ubu naze guhaguruka niwe wambujije guhaguruka. Mbaranze urwara dibeshye waguruke. None ubu mugabo urumva bamuhahaje, abandi bose bahagurutse, nawe asigaye yicaye bagira ngo taha. Ariko uwo mugabo yaba hari nk'agafoto kiwe mukazo gashiraho. Cyumva ko abagabo bose bahazwa n'abagore. Sinzi ikintu rugiye kubaza. Oya, guhazwa nje iryo jambo singemera. Nari ngiye kubaza ikibazo kijanye no kuvuga ngo umugore ahahaza umugabo, umuhahaje mu kinyabupfura, sibyo? Ariko ntabwo ubisakuje. Mwaretse nkabanza nkavuga kuri hotel me konje ntayemera. Ntacyo uhita uyihakana kwitabaho. Tibaho ntayibaho. Sibyo? None wewe niwe nari nkiriho. Uyu mugore ko yaprovinze ko yabaye umugabo mucayenge, n'ubudagahanza wa mugabo agasa naho umugabo ntajambagira kandi ari mu rugo. Urumva dore ngiye uko mbyumva. Nukuvuga ngo kweravuze si amafaranga. Yego. Si amafaranga yabiteye. Nukuvuga ngo guhahaza nyine, ndavuga sinirengagiza ko iryo jambo riza rivugwa, ahubwo ndavuga uko nza numva riza rivugwa. Ariko wewe wemera ko ribaho? Oya, ntago nemera ko ribaho. Ndavuga uko njya numva bivuga barisobanura.
ubwo mwembi mugiye muri side imwe. urumva abanza avuge uko mbitekereza abantu bavuga ngo barahahajwe ni ba bagabo urumva ni wa mugabo ushobora nko kujya mu rugo ugasanga n'urugero wenda umugore arimo aramesa umugabo arimo arateka muraza kunkosora nimba ndimo ndabeshya cyangwa ari kumesera abana umugore ari guteka icyo yaba arimo arakora cyose mbese ari mu kazi ko mu rugo ni wa mugabo usanga agiye gukora ikintu akavuga ngo reka ajye gukonsultinga umugore amubaza nimba kino kintu bashobora kugikora cyangwa batagikora cyangwa ugatinya kugira icyo akora atabajije umugore uwo ntago muhazi banza ureke turashoreranye mugane wa mugabo urumva njye mu by'ukuri abo numva bavuga guhahazwa ni ubwo busobanuro babitangaho ibyo rero ndabivugaho iki ni ukuvuga ngo mu by'ukuri iyo terime yo guhahazwa nta mugabo ukora ibyo bintu ujya uza ngo avuge ngo barampahaje ahubwo ababibona nibo bavuga ko wa mugabo ahahajwe sibyo ariko wabireba ugasanga ni ikinyoma ibintu biturukaho rero bishobora bituruka cyane cyane kuko wenda nimba uri umugabo usanze umugabo muri situation akamubwira ngo arahajwe abagabo tuzi ko wenda mu buryo nyine ibintu bisetinze ukuntu baremye iyo byubakitse hari ka kantu ka ego ariko ego y'umugabo nayo abantu nyine bayumva nabi ego y'umugabo nge ntekereza ko nyine igomba kuba ituruka muri fulfillment y'ibyo yakoze bimuvuyemo noneho rero ugasanga undi we utabibona muri ubwo buryo arimo arambwira ati ko se ni gute ujya wicara ukoza amasahani like umuntu w'umugabo ntago tubyumva ariko ibyo nyine n'ubujiji bw'abibonye muri ubwo buryo ngiye mbona ko umugabo urimo urakora ibyo bintu ari sawa ku rwabo ruhande umugabo woza isahani mu rugo agamesera abana agakoropa ari sawa cyane ku rwanjye Rwanda nta kibazo kabisa rwose ibyo ngibyo nta kibazo ikindi ahandi yashobora guturuka ikibazo mu gihe umugabo we yabyumvishemo ko umugore yamuhahaje ni ukuvuga ngo nimba turimo turavuga ngo umugabo aba umugabo n'umugore aba umugore umugabo iyo tuvuze ngo ni umuyobozi mu rugo no mu mutwe w'urugo ntago ari umuyobozi ni ukuvuga ngo ubuyobozi bw'umugabo ntago ari ubwo kudikita igikorwa n'ikitari bukorwe ahubwo umugabo ubuyobozi bwe ni umuntu wegeranyiriza abantu be hamwe urumva akabayoboza urukundo ndetse n'urugero akabaha influence mu muryango we urumva ku buryo ni bwa buyobozi ntago ari ubuyobozi bw'igitugu ahubwo ni bwa buyobozi n'umugore we n'abana be bishimira bakumva nyine bari safe kuba bari munsi y'ubuyobozi bwa wa mugabo rero nimba uwo mugabo ari muri urwo rugo ayoboza urwo rugero reka mbivuge gutyo none se umugabo azabona saa 5 zigeze umugore arimo n'isake zitaragera umugore arimo aramesa abana hari umwana uri bujye ku ishuri ibiryo ntago baheri kandi afite amaboko yo guteka ubwo umugabo nyamugabo no wicaye akabwira umugore ngo gira vuba time is ticking genda ujye guteka cyangwa umugabo nyine umuyobozi mwiza wabonye ko umugore ari mu bintu nawe bimugoye adafite kurangiza vuba akaza akabikora kugira ngo barangirize hamwe akazi ko mu nzu karangira urumva rero umugabo utibwirije gukora ibyo ngibyo ugasanga umugore aramubwira none se watetse none se kubona abashyitsi bagiye kuza kandi yo ndimo ndateka kandi muri salo ntago hameze neza wambariye ukampanagurira hariya in fact nawe nyine warangaye ubundi ibyo bintu barimo barabikubwira urahari wakabaye ibibona rero ugasanga nimba wenda bikubwiye wowe utabaye maso ngo ubibone ushobora gutekereza ngo n'umugore ako nimba ari umuntu ugitekereza ibyo bintu undi afite ikibazo afite ikibazo kiwemera guhaha jewe sinemera ku cyo kintu kibaho kandi impamvu ntacemera ni uyu muntu uhahaza nimba biriho koko witwara mu buryo bisi iryo zina kera ikintu cyamugaragayeho afite ubukene kuko hari ikintu ahagwana naco akeneye kuba co atarafite uwo mugabo cyangwa uwo mugore uwo haza undi umwe muri bo bose hari ikintu hari ubukene deja afite kandi niba n'ejo ubikorewe tayari ngomba guhita ntahura ko uyu mugore hari ubukene afite kubera iki kuko uburyo structure y'urugo mu busanzwe wenda abantu ntibakoresha isa ariko hari ibintu rusange duhuriyeho hafi ya twese iyo tuza abagabo baraprovidinga bakakora gahunda zo hanze yo mu rugo ariko cyane cyane ibikorwa byo mu rugo n'imirimo yo mu rugo izwi ku bagore sibyo izwi ku bagore ariko aho umugabo ashobora gufata intambwe yo kuja gufasha umugore we arabyemerewe kubikora ariko kandi
nta gitugu kimuhatira kuja kubikora, urumva nta gitutu kimuriho cyo kubikora mu gihe atabihishuriwe ngo agenda abikore bimuvuyemo, ariko yemerewe kubikora mu gihe kimuriho. Uriya muntu wawe kimushiraho afite ikibazo, oya ntiyamuhahaje ko iryo zina ryo niryo nkeneye kumara, ahubwo icyabayeho karamwinjiza mu nshingano zitarize kandi ku mbaraga, sibyo? Ariko uremera ko atarize? Nemera ko atarize, ibyo ndabyemera cyane. Si inshingano z'umugabo gukora ibyo bintu, ahubwo ni inshingano z'umugabo uwo ari we wese nanone kugira icyo afasha mu gihe bibaye ngombwa, kubona hakenewe akabikora nubwo zitarize, ariko bibaye ari ibimuvuyemo. Kandi ni ikintu nanone ntekeza ko ari cyiza, umugore wafashe atabikubwiye n'uwabiguhatiye si cyo kimwe. Uryo wabikubwiye nyine azagira ngo waje kuko yabikubwiye ntibigire icyo zubaka muri we, ariko harya wagiye gufasha atabikubwiye ahita abona ko ari ikintu uri realistic ku buryo burenze, ku buryo wahise ubona ko hari ubwo bukene ugahita ugenda ugakora icyo kintu. Rero guhazwa simbona ko bihaba, ahubwo habaho umuntu ushobora guhatira undi kwinjira mu nshingano ze mu buryo butari bwo, cyangwa se akaba umugabo umwe waje akora ibintu nawe bimuvuyemo byiza, ariko abandi babibona bakabyita iryo zina. Guhazwa rero simbona ko bihari. Icyo gusa njewe wenda nsoza iyo point kugira ngo tutaba ndende cyane, iryo jambo ryitwa guhaza tuzorisimbuze nibikunda, bashireho iriye, bazoshireho. Niba novuga wenda ngo ni ugukoresha umuntu inshingano zitari izo, niba ari ibyo by'inganzwa sinzi uko boga, ariko nabyo gakera uko nabyo bigenze nabi, kubera kuko nta muntu ukwiriye. Ubundi director ni ukuvuga ngo abantu babiri bakundana nta muntu ukwiriye kubangamira undi. Njewe uno mudamu ambwiye ngo kora ikintu niko mvuze, kurumva akabona acambangamiye kubera kandi ankunda, biragoye umuntu nkunda ko ambangamira, nanje uwo nkunda sinomubangamira. Uno mudamu sinomubwira ngo ngahe ngo ndavuze ngo ngahe agenda umpanagura urukweto mpaye mbona bitamujemo. Ubundi umuntu ukunda bigomba kuba flexible cyangwa se bigomba kuba automatique kumukorera, bikamuzamo agakora ikintu ciza cofasha undi muntu wese kubona ko umugenzi wa muzirikana cyangwa urwo rugo barusangiye kandi mu buryo bwiza. Wemera ko umugabo yoba inganzwa? Ese ufite ikibazo cyo mu mutwe. Rero twabihakanye, abandi nabo bazotubwira nimba babyemera. Utemera ko umugabo wahazwa n'ubuganzwa nico kimwe, nuko nyine nari bikoresheje ariko iyi couple iri hano yabihakanye. Iyi couple irahakanye ngo nta mugabo woba inganzwa. None bo gushipinga utariyo aho barinda kukugirira umuzigo. Ntekereza ko umugabo bashipinga, umugabo bazana babyita gutyo, bashipinga nawe ntago azi ko bamushipinga, ntaza azi ko ari umuzigo. Iwe azaza agira ngo arimutse gusa Imana irabasubije, bagiye kubana k'umugabo n'umugore mu gihugu gifite ubushobozi, aho bazoshobora kwishimira urugo rwabo bakarera n'abana bameze neza. 80% y'abagore bari yare muri Amerika iyo mvugo barayigira. Urumva niba baba bayifite ariko tibazabwira abagabo ko babashipinze. Tuyizi nyine nanjye narabyumvisha. ngo neri kuva kare yanze ko abantu bari hanze baza kumwumva nabi, banyera amafaranga. Twari tukiri kuri iki kintu cyo gushipinga n'ibi byose byavuye by'umutwe w'urugo, by'izo nshingano z'uko bigenda. Mutange conclusion ku bagabo, kuko nari mvuganiye bari abagore impamvu aha hantu ijambo ryavuye ryo gushipinga. Ni umugabo wakoraga agahita ava mu mirimo akaja kuryama, akaremererwa, atangira kuza amutunga muri buri kimwe. Yari afite akazi, ariko uyu mugore yagenda ugahita ukavamo ngo uza kohereza ngo wishure renti, akohereza yo kugira gute nayo gutwerera runaka. Siko uyu mugabo umeze gutyo iwe uramuvugaho iki?
afite ikibazo cyo mu mutwe ko waravuze ngo abaye inganzo afite ikibazo cyo mu mutwe. Okay, ntekereza ko nimba dukoresha nyine scenario, nimba umugore wawe ari hanze muri Amerika cyangwa i Burayi, wowe ukaba uri muri Afurika, bizwi ko cyane nyine abari muri biriya bihugu nibo bafite amafaranga menshi kurusha abari hano, sibyo? Ariko nje mbona nk'umuntu w'umugabo ni ukuri ntabwo byari bikwiriye ko umuntu w'umugabo yicara mu nzu akadipendinga ku mugore w'100%. Ayo ni amakosa pe, nawe nyine buri murizanira ibibazo ntimukavunane. abakwiriye kuba inganzwa, guhahazwa. Oya, bakwiriye kwemera ibizavamo. niko gakuko Kubera ko none se reka nkubaze, uri mu nzu wamubwiye umugabo hariya uri mu nzu itarengeje umugabo tuba tubona amafaranga nyine uyu wicaye hano gutya mugani wa yita ngwiranga. Urumva uri mu nzu ifite amafaranga runaka wishyura, cyane cyane abagore aho bari mba mufite umwana, umugore n'ubu unafite n'umwana, ariko kabisa uri wa mugabo wicara ugatekereza ngo umugore ngo yohereze amafaranga. Ntabwo urwaye ababizi, ufite mbese impamvu ituma udakora. Uricara ngo umugore ngo yohereze amafaranga y'inzu, yohereze ifu, yohereze isabune, nimba ufite abana kugurira inshuti yiwe, warakabije pe. Ibyo bintu rwose birakabije. Nimba uri umuntu w'umugabo shaka akazi, koresha amaboko yawe kugira ngo wa mugore nawe nyine nimba hari naho yunganira, ari n'ukuntu nyine azumva ari proud yuko arabizi ko ntago umudipendinga w'100%. Ufite imbaraga zo gukora, zikoresha, sibyo? Ibyo byo ni ukuvunishanya pe, ntimukavunisha abagore. Felix n'abagabo bagenzi bawe kandi ntiyagire umuntu ubitekinga pasa no kuko ntawe tuba tuvuga tuzi nabo tuzi, ariko oye hari abatuzi tubiga tubihakana hano si buzuye hano mu mihana hirya no hino, ntaco tubafatiye ibanga gusa si. Ariko uyu nguyu wicaye hano wewe ko turamubona we uraho ntago tubazi. uyu nguyu we nizo rwose kubera ko mu by'ukuri ni ikintu ngira ngo ku rundi ruhande uko mbitekereza, umuntu ngira ngo uwo mugabo uri hano yakabayeho ugakora cyane kuko abonye amaboko amusapotinga muzakora mvuga ibintu neza naho naringi avuze point ya, ariko ni byiza turayisangiye. Uyu mugabo avuze neza cyane. Ni ukuvuga ngo umuntu wagize amahirwe, reka tuyita amahirwe, agasanga umugore we cyangwa umugabo we ari muri biriya bihugu by'ama opportunity, ni ukuvuga ngo ahubwo kera bagiye kubona bazagira amafaranga ahagije, bazagira financial stability, none ishobora gutuma basagurira mu investment, kubera ko uri yagize amaboko. Umuntu uririya hanze arakora akabona amafaranga, n'uyu urino nawe yarasanzwe afite amafaranga yamubeshaho. Reka tuvuge ko nta kigomba kuviriya hanze kiza kimusanga, ahubwo bapanga amafaranga y'uriya muntu uri hanze, bakavuga ngo ubwo wowe bimeze gutyo, ubwo nitunze, yego, ubwo nitunze hano nkaba meze neza, nawe hariya uri ukaba ufite amafaranga menshi, reka noneho aya tugenda dusevinga cyangwa tugira tuyashire mu kindi kintu ejo n'ejo bundi kizatuzarira umusaruro. Ariko ntibyari bikwiye kuba impamvu y'uyu mugabo wicaye aho witwaye tubwira mugani wawe, kera wabonye ibintu bimaze kugira akamagenda akagura amashuka akagura na materansha ngo agiye kujyama. Izo bintu ntabwo ari byo. Wowe nimba warasigaye ino, genda uje mu kazi kugira ngo uriya muntu uri hanze nagira icyo yohereza, cyangwa se niba hari icyo muhurije hamwe mugire investment, noneho ejo bundi muziteze imbere mugere ku bintu. Tugana ku musozo, reka twigarukire kuri mwebwe. Sorry, reka mpere kuri wewe. Iyi topic y'ingo ni nini, nibikunda titwonayirangiza, ariko turi kugenda dusimbuka kugira ngo dufashanye. A world of stories.